Nibeho neza family video y'ubushize nabahaye nabonye hari commentaire nyinshi abantu bavuga yuko batumvishije neza cyangwa se batasobanukiwe neza uburyo natetse ibirayi so I'm sorry for that. Uyu munsi rero ndagira ngo mbereke ibirayi nakoresheje murabibona ni ibirayi biri organic. Ku bantu bari muri Amerika mwasanga ibi birayi muri Walmart nibyo nakoresheje ku bantu bari mu Rwanda rero ndakeka ibirayi byacu tujuje mu biba biri organic ari byiza so mwakoresha ibiri iyo ngiyo ya icyo ngiye gukora rero ngiye kubifata mbanze mbihate ubundi mbereke izindi step ziza gukurikiraho. Kugira mumbyire kwanza ndi guhata ibirayi byanjye indirimbo yasohotse ya Medina The Ben mwayifashe gute nabonye audio yayo ariko video ntago nari nayibona yanabonye ari moto bari abasore kabisa ndabemera sana mu kuririmba ya ibirayi rero ngibi ndabirangije ibirayi rero shizema amazi ya kabiri murabibona birasa neza cyane birakeye kigiye gukurikira ngiye kubishyira muri ya safuriya yacu twateguye urabibona yuko nshyizemo umunyu akayiko gatoya kubera ko amazi ni menshi so umunyu ungana gutya iminota rero imaje kuba 20 uko mubibona ibirayi byacu byahiye washyiramo ikanya ukabona ko bihiye ikigiye gukurikiraho rero ngiye kubiminina ubu nk'uko mubibona rero ahangaha mfite umufungo wa persil ndafatamo utungutu kugira ngo tuze gukwira muri bya birayi byanjye ni ibirayi bingana n'ikiro kimwe yizi rero maje kuzoza igisigaye nuko nzi katakatamo uduce nkoresheje icyuma icyo mbanza rero mbanza guca utu turizo niko natwita ubundi nkagenda nkata uduce dutoya ngizi rero za persil maje gukatakatamo murabona ko zihagije musafuriya rero ngiye gushyiramo ya butter ibiyiko bingana na 2 so ndakoresha ikiyiko ubundi mite nshyiramo za persil kema kayiko kamwe kacya kirungo badia kishami kimami yo gakea bitari byashirira cyane uhita usukamo bya birayi byawe ubundi usimbize kugira ngo bijye hose ya murabibona yuko
bihise bifata akabara gakeya kaza persil ndetse na cya kirungo dushyizemo ya sonda bireka iminota itanu ntenka tumuriro ubundi umuriro na ukase mpite mpfundikira mbireke iminota itanu bipfundikiye byose iminota ibiri ahangaha yari irangiye ndabisimbiza kugira ngo mbone kariya ka golden color kuriho ndongera mbipfundikire umuriro na ukase n'ubushyuhe gusa bw'imbabura burimo bura buratuma bishya like that. Uko rero uko finale ibaye maje kubiteka naberetse processes yose nakoresheje murabibona nuko ngo kubisa birasa neza cyane natetse inkoko iruhande mfite isosi nayo nateguye nayo niba mukeneye ko nabereka uburyo nayiteguye mwabimbira aho hasi muri comment nizere yuko nabisobanuye neza this time and I apologize kuko nakoze video hari nihuse cyane sinabasha gusobanura buri kintu cyose nizere yuko rero muzateka namwe mukaryoshya Imana ibarinda aho muri hose niba hari icyo wifuza ko nateka ubutaha let me know aho hasi muri comment kugira ngo nzajye mbaha ibintu mwifuje ibintu mukunze bakunda cyane mwakoze kandi kureba iyi video Imana ibarinda aho muri hose bye bye.